Bari kuganira neza. Cyane ko tugiye kumara icyumweru. Bari gusesengura muri chat. Turi mu cyumweru cyahariwe kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ibiganiro by'imikino tuzaba tubiparitse, so batwumve nk'aho bazongera nyuma Imikino y'icyumweru. n'imyidagaduro ntabwo bizatambuka, ni ibiganiro bijyanye n'icyumweru cy'icyunamo nibyo bizatambuka ku ma radios. So abantu natumye kunkurikiranira dosiye zo muri ekipi ya Polisi, kuko nari busy cyane mu bintu bya Murera, nohereza abahungu banjye bajya kunkurikirana ibintu byo muri Polisi FC. Ngira agatimu kanjye nyine, aba informants, intel, abapolisi intelligence yanjye. Abapolisi bamukorana. Intelligence yanjye rwose. Batarakinga telefone yawe. Abakinnyi ba Polisi muri iyi weekend basuye SG wabo ahafungiwe, baramusuye. Barimo ba Zidane kapitene, barimo ba Christian, barimo ba Isa Yakubu, abakinnyi n'abasiniya ba Polisi FC. Bose. Benshi rwose baramusuye, baganira nawe, bamuha amakuru uko ekipi ihagaze, uko ibintu bimeze, kuki bari gutsindwa, donc ibintu bimeze gute. Ubundi baraganira, barenjoyinga, bishyira kera, bahanahana amakuru. Intelligence yanjye imbwira ko mu biganiro baganiriye, Christian, bagenzi be, Christian Ishimwe, Christian uramubona, bagenzi be bakomeje kumubaza cyane dosiye imujyana muri ekipi ya Rayon Sport. Christian ababwira ko Rayon nikomeza gusunika bikagenda neza, Christian azakina muri Rayon Sport sisita. Abakinnyi ba Polisi barimo na ba Zidane n'abandi bafite amakuru ko ngo Rayon Sport ngo isigaye ihemba neza cyane, imishahara idatandukanye n'iya Polisi FC, kandi bafite amakuru ko Rayon Sport sisita Ishobora kuba irusha. izaba ifite amafaranga irusha na Polisi. Izaba irusha Polisi guhemba. Ngo umukinnyi mwiza uri muri Polisi, Uwo Rayon Rayon Sport yakwifuza. Na Zidane ngo aravuga ngo abareyo bavuga ko nshaje, atari ko bampaye amahirwe bakangerageza gusa nabashwanyaguriza amakipe, induru zikavuga i Kigali. Kuri iriya shyaka rye ahuye na APR. Bose uko baganira akazuba ari abakinnyi bakuru ba Polisi. Musanga bose Musanga bavuga ngo Rayon impaye amahirwe, bose impaye amahirwe najya muri Murera, Musanga najya kwenjoyinga amashyi y'abarezi. Musanga arashoje. Cyane abakinnyi, donc nka Musanga wenda keretse unafite offre hanze, ariko udafite offre hanze nka Christian rwose muri Polisi ni inkuru izwi ko rwose yifuza Ni kujya muri Rayon. Umunyarwanda, icyo ni icya mbere. Rayon niramuka imuhaye amahirwe azajyamo. Hari igihe azira Atera umupira. n'imitoreze ya Polisi, ariko sinzi ko ari ushidikanya kuri Christian. Ntawe. Ubushize yagomba kujya muri Rayon. Ya mwanya wa Ganijuru ni uwa Polisi yamuhaye menshi. Cyane. Polisi Cyane. yamutwaye Rayon kubera menshi, amafaranga menshi, ariko nawe nyuma ya seze 2 ndumva nta kintu ashaka muri Christian Polisi. burya ngo akunda Rayon, ngo ariya mashyi y'abareyo ngo aramuryohera cyane. Nta Na ba Zidane bavuga nta ati mukino. Rayon impamagaye napakira ibikapu nasezeye. Kuko umutoza wabo arabatengushye. Ntabwo Polisi amazina ifite, ubwitange aba bakinnyi bagaragaje muri fazare, tugashima umutoza kandi ari ubwitange Icyo bwabo. cy'umutoza rero Icyo urakoze kunjyana. Icyuya n'amaraso cyabo. Ariko amakuru- Ntabwo ari abo kubura igikombe kimwe mu bikinirwa. Niyo mpamvu Polisi ishobora gutakaza inyenyeri zayo zose. Icyo cy'umutoza rero Kazuba. Beni Musa agiye gutuma Polisi itakaza abakinnyi benshi. Icyo cy'umutoza Kazuba. Oya, Christian urumva na biriya bintu byo kumwicaza byara simbaza ko Byaramurakaje. Ntabwo byongerera urukundo afitiye Polisi. Udahemuka ngo umwana ngo uvuye muri Gasogi Udahemuka- n'itangazamakuru riramukabiriza ko ari igitangaza. Udahemuka Jean de Dieu ari Christian yakina nabi uyu munsi kubera impamvu, Yagira match ariko imbere. ntabwo Christian ari umukinnyi wo kwicaza. Ni n'umuntu ngo ugira imyitwarire ntakemwa rwose, afite imyitwarire myiza, ni umukinnyi ugira discipline. Umwana wa Rubavu bitonda arimo nawe. Cyane. So ku mutoza rero, ngo umutoza yabwiye abakinnyi ngo mwabahungu mwe muri gukina nabi, mutekereza ko bazanyirukana kandi murabishaka. Umutoza ngo atekereza ko abakinnyi harimo Bashaka abifuza ko agenda, ushaka Ibyo se kumwirukanisha. Bije bite kandi abakinnyi Umva ngo uko yababwiye. ko bamwitangiye. Barababwiye ngo mwabahungu mwe nimushake munyitangire kandi mubyishimiye, ngo contrat yanjye nzi nasinye muri Polisi FC Iradoze. niyo bakwifuza kunyirukana sesita nzampari nzabatoza, mwiyakire munkorere. Aracyafite undi None se- mwaka. Cyane. Uyu munyamabanga Afite umwaka umwe. umunyamabanga Afitemo umwaka. Umunyamabanga wa Polisi yamuhaye imyaka 2. Afitemo umwaka wundi Ben Musa. Ntibizamugwa amahoro. Ben Musa afite undi mwaka muri Polisi. Umunyamabanga rero ntibizamugwa amahoro. Ben Musa uko azagenda asizirangiye azatoza. Yabwiye abakinnyi ngo munyitangire, ngo mushobora gutekereza ko nimubura ibikombe byose ngo bazanyirukana kuko mudashaka gukina, ngo ariko mwiyakire n'ubutaha turi kumwe, ndimo ndabareba, nzabatoza. Oya. Yabwiye ngo mfite contrat nziza muri Polisi FC, ngo biragoye ko Polisi FC yanyirukana pe, nzabatoza. Oya, bazamwirukana. Bamushimira, ariko ntibafite Bazirukana. amafaranga. Bazicarana nawe. Ariko uzi ngo mfite Ntafite amafaranga yo amafaranga. gusesagura. None se Umwana we yadoze None se konti. iyo uzanye umutoza ntaguhe ibyo ushaka, ntabwo uba wasesaguye? Ariko nayisa ubu tuvugisha ukuri. Ubu Polisi FC uko uyizi, ukuntu ibirangaye ubu, ariyo n'umutoza, ninde waba waragize akaboko karemereye muri contrat mu kwiporoteje? Polisi uzi? Ni umutoza. Aha. Umutoza. Ku munyamabanga- Polisi. Ku munyamabanga wayo. Umutoza. Kuri Claudette na Ben Musa, ninde waba waradoze contrat neza muri Ni faveur? Ben Musa. Ngo arimo arabwira abakinnyi Niwe ngo uzi ingingo. "Sesitaha nzampari, mwiyakire mukine mubishaka, ubutaha nzaba mpari. Udashaka gukina tuzabireba muri summer, azasohoka." Polisi twayigiriye inama. Icyo rwose yagiciye. Polisi twayigiriye inama ngo ushake umunyamabanga w'umukozi uhembwa usanzwe w'umusivili. Iyo ni ingingo ya Nicyo cyayifasha. Iyo ni ingingo ya Ariko mbere. Ingingo ya kabiri, kuzana chief inspector, kuzana superintendent runaka, ntabwo bitanga. Intelligence yanjye, muri uwo muhuro wo gusura SG wa polisi, baganiriye kuri Lague bishyira kera. Uwo bita Zidane ngo yabahaye ubuhamya bw'ukuntu Lague yafunzwe, nyamara amaze kumugira inama. Lague yamaze kumukubita amadolari muri ekipe y'igihugu, hari ayo babahaye batahaye. Nabonye. Urabyumva? Batangiye 800,000. 800,000. Ngo yagiye kureba Zidane. Abazamu ibihumbi kandi 4,000. hatarimo prime isanzwe itarimo, bazabaha bitatu bya prime ya match zombi. Aya atarimo babaye 8,000, abazamu, abanyezamu ngo 2,200. 2,100. 2,100. Biyongeraho n'aya gani bya godi. Aragenda ngo yamanukanye inoti y'8 cy'idolari, ngo ajya kureba Zidane nka grand frère we, arababwira ati: "Zidane, mvuye muri ekipe y'igihugu, ntiwahamagawe kandi wagombaga guhamagarwa." Ngwino. "Fata amadolari 100 ni icupa nkuguriye." Zidane ati: "Reka, reka." Amadolari 100. Ati: "Reka, reka, urangura icupa ry'amadolari 100 undimo 400,000? Petit frère, ufite amafaranga, nyishyura 400,000 byanjye." Oya. Kungurira ubu biretse 400,000 byanjye undimo, ubundi ujye Kuraho kugura. amadolari 300. 400. Kuramo 300, usiganye icyatanu nyishyure. Barayamwima, ariko babiganira birenzaho nyine, yumva ni abantu b'inshuti. Ragengo yavuye aho amubwira ati: "Ngiye gukodesha imodoka yo kuryohanyamo nyine, yo kuryoshya muri uwo mugoroba." Ariko atamwishyuye, okay. Uretse ko batarwana. Ngo Kumwishyura Kazungu. ntabishaka. Kandi Zidane kapiteni we, ntabwo rero biri busabe kujya mu mitsi niba utabishaka kunyishyura, igihe. Gendere. Ngo Zidane yaramubwiye ngo: "Rero wa muhungu, ugiye gufata imodoka, wagiye kuryoha ukareka ibintu by'imodoka, ugatega cab, ugatega taxi, cyangwa ugashaka umupampa akagutwara kugira abantu, ukareka gufata risk, utongera gufungwa wa muhungu we." Yemeza abantu. Baramubwira ati: "Mbabarira rwose, ntutware imodoka pe, kuko ugiye kurimira ryinshi, uratwara wasinze baragufunga. Wabiretse ko itegeko rishya ryasohotse, ko turi mu kwezi kwa kane?" Ragengo abica amazi, atereka: "Reka, ndaza kwirwana," ati: "Mfite abantu ndi buhamagare." Ikibazo ni kimwe: umukodesha imodoka atamubaza permis. Uyu munsi urashaka Kazungu, uri imodoka za uri Rikari. gutekereza Ariko ushobora gukodesha ufite umushoferi. Urugero, Rikari arayiguha atakubaza permis. Oya, reka, ashobora kugira ngo ufite umushoferi wawe. Nabyo. Uvuga Ushobora ati- gukodesha ufite umushoferi, Nyiri Kazungu. imodoka Ufite ararengana. umushoferi. Nyiri imodoka ararengana. Umwara. Cyane. Uwo bita Zidane aramubwira, Imana, ngo aramwinginze pe, ngo aramubwira ati: "Rwose ndeka rwose njye kurya ubuzima, mfite amafaranga." Iyo afite amafaranga ngo nta muntu ujya umuhagarika. Nta n'umubona. Ngo iyo afite amafaranga Aba Ubundi yiruka, aba yiruka. kirazira kugira inama umukire. Iyo afite amafaranga ntushobora Aba yiruka. kumuganiriza. Ngo abakinnyi ngo bagiye kumenya amakuru ko Raga yafunzwe mu gitondo, babibwiwe n'umutoza Ben Musa ariwe wabibabwiye. Aravuga ati: "Ariko njyewe namaze kumwakira," ati: "Ubu mutoza nkaho naba mufite cyangwa ntamufite," ati: "Namwe mukeneye kubyakira ko aba atari muri groupe." Niwe wabibabwiye Zidane, ariko we ntiyatunga, urumva yari yamuru baba babizi bose. Iyo afashe amafaranga akajya gukodesha imodoka, babizi ko ari bufunge. Abakinnyi ngo nta muntu byatunguye, babiseka nyine nk'aho ari joke, nk'aho ari urwenya. Imodoka si ubwo nyuma yo kuyikodesha aba ari wenyine? Neza, aba ari wenyine gute? Yarya amafaranga wenyine se ngo yaragowe? Rage Imana imufashe imworohereza ahari Urabyumva? hasohoke, nta Ibintu rero kindi kintu ibintu biba bikomeye cyane, ariko abareyo za ndani ziva kuri gereza, umukinnyi wa Polisi mwifuza mumuhe offre arayakira. Inde? Christian. Yaba Christian na Zidane niwe mwifuza arayakira, kandi ni kapiteni w'ikipe ya Polisi. Mfate neza. Umukinnyi na urimo gusoza. Umukinnyi wese mwifuza muri Polisi. Zidane azasoreza umupira muri Polisi. Umuporopoza amasezerano. Ajye muri Coaching staff. staff. Ajye muri Ajye muri staff staff. yayo. Niko bikwiye. Ari imyaka Ntabwo azavamo. Iyo abatarenze imyaka yakabaye n'umupolisi ahubwo. Bajya bamutazira bati: "Ikipe ni iye pe." Wa Zidane yaba atarengeje imyaka yari kuzaba umupolisi. Agomba gutoza Polisi, agomba gukina akazayitoza. Azajya muri staff. Ariko mbere ko umutoza Akanayiyobora mbere ko mu bazaba umutoza mu basivili mbere ko bazaba umutoza ashobora kuba ari nka afasha Aimable nka Oya, team agomba Team kuba manager. assistant team manager cyangwa Aimable akazamurwa. Undi akaba team manager. Undi akaba team manager, nabyo birashoboka. Kuko mbere ko umutoza, burya guhita uba umutoza wungirije ntabwo Kuko Aimable na Polisi nabyo rwose ntibihwanye. Ah, ah, ah. So ubwo rero murumva ko rero, ewana, utwo ntitwandanire nakuye ku bantu. Urakoze cyane, siniya, utuzanira Ku bantu amakuru banjye mashyashya rwose. yo muri gereza. None se Rage, hari abantu bambwiye ngo afungiye ku Ruyenzi, nyamara abantu rero bambeshye ngo afungiye i Nyamirambo, ariko zandani rwose zimbwira ko ngo afungiye ku Ruyenzi. Kuva byavugwa ni ku Ruyenzi, niko nabyumvise. Ku Ruyenzi. Niyo bamufatiye. Abakinnyi ngo aba Zidane ngo baravuze ngo twaramubwiye yanze kumva, nawe tuzamusura amazemo nk'amezi 2. Babiganiraga ari nka joke, ari nk'urwenya rwose, babirafinze off. Nta kibihutisha. Nta muntu wo muri polisi bihangayikiye. Nta kibihutisha rwose. Ko inshuro eshatu muri saison imwe. Yarananiranye. Wanze kumva ntiyanze no kubona. Ubwo rero mu mikino yindi tujya kuba tugarukaho. Nahise zandani se Bien kutashimye sûr. kudashimye nk'umuntu uyoboye ikiganiro nkumanuriye zandani. Wamfura we. Mfasha abantu banjye nkabohereza Ndagushimiye pe. kujya kunshakira intelligence kuri Kuri gereza. Rwose warangiza pe. nkaguha amakuru. Njye nari nzi ko uzanye bombe y'inkuru. Ese bombe itarimo Sasa n'iyi? Amakuru akorera rikari uzashima iki? Ariko sha mongerera ishyari. Rikari. Karenze. Urinjiye. Rikari ubu ni amakuru avuga. Umukino nari ngiye kumva, nari nzi ko azanye inkuru Njye nemeye. ya mbere mu mateka. Ubwo iyi ntabwo ari inkuru. Karenze. Njye nemeye. Njye nanze. Iyo nzanye inkuru Iyi zo si kuri inkuru. source, Eh. Inkuru ifatika. Muraribwaribwa muba mubarwa. None se Ni inkuru ikomeye ko ayo makuru twari kuyabwirwa n'iki se? Arimo na Abazi ariko Aziyemo na ndabazi. Christian. Barimo bazi. Narinze umunwa wanjye uri kuyivuga, nari ngiye Ariko se guseka. Karenzi, mbere yo guseka inkuru zanjye, Oya, njye sinafite. mu mezi 6 ashize, Njye kandi mbwira inkuru mwazanye hano Njye kuri nemeye. Njyewe iyi nkuru uvuze nari nzi ko ari igikoko. Ngo narinzi ko uzanye nka bombe. Ikitari bombe se ni iki? Inkuru yo kuri gereza. Ahubwo Kazu uheruka zandani za rikari ryari? Nibura inkuru imwe ya yindi uvuga utayayiriho. Ku mutoza fome Rutifa ajya muri Rayon Sport. Eh, Rutifi nari break. Ajya muri Rayon. Ajya muri Rayon. Oya, mvuze mu mezi 6 ashize, ntabwo mvuze mu mwaka Ntayo ushize. meruka. None Kandi amaze amezi 6 atazana inkuru hano. None se ariko nawe urayizanye. Nyine uvuga ngo ngo narenze ko uzanye Oya, urinjiye ufite telefone. Iza ni grenade. Lorenzo agiye kurekura inkuru ya mbere. Oya, sha, iyi ni inkuru. Ya mbere Ariko pe. reka wagiye unashima ku munsi wakonje nk'uyu. Iyi ni inkuru. Ku munsi wakonje nk'uyu. Abakozi bataha. Ibintu byagora. Ubuze breaking. Rikari. Ngo iya kabiri nseke ngo Christian yabwiye bagenzi be ngo yabwiye ko muri Murera. Mbese ibyo bintu Nerva ntirirwa byandika? Nervaze ni source, nervaze ni source. Inkuru nziza cyane, Rwanda Premier League Igiye gutangaza Ese ikigo ko mbonye gutangaza.